So when you say that you're going to do something, just do it. Kuko uzi ko kiri bufashe wowe na mugenzi wawe, surtout mugenzi wawe. Kuko kuri isi ntago ari twe twenyine, ntago tubayeho ku bwacu gusa. Tubayeho no kubw'abandi, gufasha abandi, kuba niba nabyita wenda to help others. Ntago tubayeho kugira ngo ngewe ubwanjye ngira akazi nicara aho ngaho mbeho biraho. Mbayeho no kugira ngo nuri utagafite cyangwa se nuri unkeneye ahantu runaka no ku kazi no byo ndi gukora mbashe gufasha uwo muntu. So as a Christian tugomba no kugendera kuri icyo kintu. Ntago nimba wiyemeje ikintu ntureke feelings ngo ziganze wumva ati Imana ndarushye kandi nta kundi nabigenzaho n'undi ni wowe Yesu, so genda ubyikorere. No, nimba wuvuze kuri bukora ikintu genda ugikore kandi ugikore. Turabizi ko aho babiri cyangwa batatu bateraniye Imana ibiri kumwe nabo. Turabizi ko presence y'Imana, turabizi ko tugendana nayo. Kubyumva kuko hari n'abantu nk'iyo tugiye gusenga hari ibintu bishye nigeze kwibazaho. Iyo tugiye gusenga turavuga ati Mwami Yesu, ati nongeye kugaruka imbere yawe, wari uri hese? Right? Waruri ni utaruri imbere yanjye kuko hari ukuntu en fait kugendana n'Imana ni gutyo. Ni ukuvuga ngo Imana ihorana natwe. N'ubu ngubu twicaye aha ngaha irahari. Uri kubyumva? So nago tugomba kugendera ku mutima wacu, ahubwo tugomba kugendera ku mutima wa Kristo uri muri twebwe. Kuko umutima wa Kristo ufite ibindi utekereza, ufite ibyo ubona ari byiza, ufite ibyo ubona bikukwiriye. Right? So don't be guarded by your heart. Every time your heart tells you to do something, also double check in the spirit. Is it also the spirit is telling me? If you don't do a double check, uri muri zone. Nikakano ka like wakunze kubera iki? Ushobora kuba wakunze kubera amarangamutima, ariko mu by'ukuri it's the wrong place, wrong time, wrong people, wrong thing to do. So as much as our hearts sometimes tuyizera tukanengera ko umutima wongere kumbwira ari ikintu twitiranya consciousness n'amarangamutima, ntukajya ahantu udafite isezerano ry'Imana. You know, ibyo rwose byo noneho n'indi case. Umuntu ugenda nta sezerano ry'Imana arono byana trouble inze mfite isezerano, right? So ufite isezerano kuko ako kisezerano niko ko yine kajyaga kamvugira nkajya nibuka okay, God told me this, let's do this, right? Welcome to the Grace Note podcast. Amazina yanjye nitwa Bruni Tetere, and today we're going to talk about something interesting. Ariko mbere yuko tutangira topic yacu uyu munsi, katureke umushyitsi wacu uyu munsi atwipresente. So nawe umushyitsi nushize nari mpari n'umusangwa. Ariko nkuko nayivuze ubushize nitwa Karangwa Clarinida. Ndi umukobwa wa Kristo, nizera Yesu nk'umwami n'umukiza. Nibyo bintu nkunda kuvuga kuko kwizera Yesu biratandukanye. Ushobora kumwizera nk'umwami wawe ariko ntumwizere nk'umukiza, cyangwa se ukamwizera nk'umukiza ko yagupfiriye ariko ntumwizere nk'umwami. So kwizera Kristo nk'umwami nukugira nukumwizera ku buryo ubuzima bwawe bukontrola, kuko nk'igihugu iyo gifite umwami niwe setting rules, niwe setting ingendo afite abantu bagenderamo. So I feel like kuvuga ko nizera Yesu nk'umwami n'umukiza nukugira ngo numvikanishe ko nizera Yesu kandi akaba ari uyobora ubuzima bwanjye. Nkaba nkora no muri IT, telecommunication and networking. Tuguhaye ikaze kiganiro cy'uyu munsi. So tugiye kuvuga kuri topic about feelings versus beliefs, and it's a great topic. Turibuze kuza kugenda muri parti cyane ya emotions, and I'm just going to ask you to give us tubwire muri make what is feelings, what is noza beliefs. Okay, so feelings ubundi ni nabyita ko ni ikintu kiba muri ni ikintu kiba muri wowe kibaye contrôler n'ibintu ubona hanze cyangwa se n'ibintu uri gucamo. So nshobora ngiye kuba ndi guca mu kigeragezo runaka, nkavuga ati Imana ntago iri kumwe nanjye pe, I feel like God is not with me. I don't feel God's presence, ntago ndi kubyumva. Nibaza ko feelings tuyidefininze aba ari nka ni ibintu afite bitubamo mwimbere twebwe muri twebwe tuba twumva yuko ariko kuri kwacu ko mwimbere bitewe na circumstances twahuye nazo. And how about beliefs? So faith. Faith nizera ko ari
reka wenda ntange nk'urugero kugira ngo ntange nka definition yayo. Faith deja bihera kuri trust. You can't have faith if you don't trust. So if I trust God, bizana yuko nyine I have faith yuko ibyo yambwiye byose nyine ndabyizera. So faith kuri njyewe nibaza ko nimba for example njyewe ndanizera mama wanjye, ndamwizera nyine, nizera ko ibyo yambwiye aba ari ukuri. So ambwiye ati gwa ndagusama, nizera ko ningwa ari bunsame, nubwo ntarabona ko yansamye, ko yankacinze, ariko ndabizi ko ningwa ari bubikore. So having faith and trusting God nibaza ko ari uko nubwo ntarabibonesha amaso yanjye, ariko I know it is the truth. So yes. And to add on to what you said, I would say ko feelings ni ikintu kiri temporary. Yes. Ni ikintu kiri determinant nkuko wabivuze of circumstances. Niba nguye ndarira, ndababara, ariko niba nshonje, ndibwumve nyine nshonje, niba like mfite inzara ndibwumve nshonje, ariko nimara kurya birahinduka, ndibwumve noneho mpazi. So feelings zira fluctuating, zirahindagurika. And then when it comes to belief, ni byumaze gusobanura n'ukwizera. Ni ikintu kitari temporary, ni ikintu kiri permanent. Tuvuge nk'urugero nk'iyo umuntu yizeye Kristo nk'umwami n'umukiza, ni ikintu kiba kigiye kuguiding ubuzima bwawe for the rest of your life. Ntago ari ikintu ejo uzahindura. Uyu munsi namwizeye, ejo sinamwizeye. Ahubwo ejo you might feel like you no longer believe in him, but doesn't mean you don't believe in him. And aho niho mbonera noneho ko tujya muri topic indani yo kubi differentiatinga no kumenya as a Christian, am I led, what leads me? Am I led by feelings? Am I led by beliefs? Cyangwa se can be led by both of them. What do you think? Njewe, I feel like, well, I believe you can be led by both. Ariko bizanaho uravuga ngo ubundi ibintu byose bigira ama exception. Ntago nkuko twayivuze en fait feelings ni ikintu gishobora kuza uyu munsi ariko ejo kikagenda. So ntago naba led na feelings kandi nzi yuko uyu munsi wenda ndaba nababaye nkuko wabivuze, ariko ejo nkaba nishimye. Uyu munsi nta kazi mfite kandi ndumva mfite ubukene kabisa, ariko ejo ntago ariko bizaba bimeze. So feeling something doesn't mean it's the truth. Okay. Rero yes, ugomba of course kuko hari n'igihe Imana, uko Imana ivuga se guti, Imana ivuga mu buryo bwinshi. Imana ishobora no kuvugisha nyine muri feelings koko. Hari abantu bakunda usibye ko hari ukuntu nyine tujya tubikabya cyane, ugasanga ukavuga ati nimba numvishe kira kintu ati ndahita nkireka. Ariko ugasanga wenda nakantu kubwo bugize, ariko if you pray about it, ukabiha time always tell. So ukabiha time, ugasanga wenda izo feelings zawe ahubwo Imana none ntizinduye mu kindi kintu. So I can be led by feelings. They are true and real. Ariko I have to also know the truth, what the word of God says. Imana irabivugaho iki muri iki kintu. Nimba ndi guca ngiye nk'ubu ubushize ntanze example, nigeze kuca mu kibazo cy'inzu, ahantu mba kubona inzu birangora pe. Mbura nenatanze préavis, mbura iminsi 6. Yes, yari kuwa 5 ngomba kwimuka kuwa 4, yego ni iminsi 6 ngomba kwimuka kuwa 4 utaha. Kandi nabonaga koko nta nzu nari mfite, nahamagaye nagiye ahantu hose, kandi ubwo nta nzu nyine urara hanze kuko mba kure cyane y'ababyeyi. So icyo gihe ndicara ndavuga ati rero man, I feel like you're not even here. Ni gute ngeza mu minsi 6 bari bunyirukane mu nzu, literally kuki utampa indi nzu kandi mfite amafaranga yo kuyishyura. Exactly. So nizera ko icyo gihe bo ikintu deja nakoze mbere yuko njya ku kindi, ikintu nakoze icyo gihe nuko naretse kureba kuri feelings zanjye, kumva ko Imana idahari. Ahubwo se what does the word of God say? Mukomange muzakingurirwa, mushake muzabona. Kuki icyo kintu udashobora kukishyira muri wowe, utangire wumve yuko that's the truth. That's the truth, kandi uko byagenda kose. Nkuko nzi ko ninsimbuka ari mama ari bunsame, nzi ko n'ubundi ntago nzagera kuwa 4 ugiye ngomba gusohoka Imana itashatse igisubizo. So I feel like ntago ngewe nk'umuntu, yego ndi umuntu, twese turi abantu, dufite imibiri, dufite ibintu byinshi bitandukanye duhura nabyo, ariko ntago ari cyo kintu cyagakwiye kugenda ngo kiganze ubuzima bwacu, kiganze imigenderere yacu. So icyo gihe ngiye nk'ikintu nakoze rwose nararize, ngira Imana ijambo ryawe riravuga gutya na gutya, kandi buri kintu nabonye Imana ikunda ibintu bibitse ijambo. Ngati Imana waravuze, gute uvuga nimba waravuze, of course it has to be the truth. Exactly. So manifest yourself, ndashaka kubona. Icyo gihe rwose nabonye inzu kuwa 3 literally ndi bugende kuwa 4.
wow. So mu gitondo narabyukaga Imana ijambo ryawe riravuga gutya na gutya nararepetaga nubwo nasengaga icyo gihe manza ntago ari kuvuga ngo ntago nari nkikurikiye feelings zanjye ngo nsenge bitewe na feelings zanjye oya navuga ati Imana ijambo ryawe riravuga gutya yes bitewe n'icyo wizera ijambo ryawe riravuga gutya ndabizi handitse gutya ndabikweretse dore handitse gutya so faith nicyo cyagakwiye kuganza feelings kuko feelings ziraza zikagenda ariko faith it's something that is eternal. Yes. Do you know uzi ikintu mvanye mu bintu uvuze nuko you went through all that you had faith and your faith was leading iyo wajyaga gusenga mu gitondo faith niyo wakoreshaga ariko ntibyabujije feelings ko zari zihari cause warariraga just like you said which takes me back to actually realizing yuko kuba hari faith kuba ufite faith ntabwo bivanaho kuba ufite feelings feelings si icyaha yego right and both can coexist it's just a matter of what's leading the other yes niho hahandi naboneraho no kubwira abakristo don't shy away from feelings because ari nk'igihe umukristo agera ahantu kubera ikidini again ukumva yuko subunarira ndize naba ndi kwerekana ko ntizera subu nasaba ubufasha you know subu nakerekana ko nshonje handi unanamubaza akakubwira ikintu kitari cyo just kuko ari gushaka kugaragaza yuko arakomeye mu gakiza ariko maze ku understandinga yuko both flesh and the spirit can coexist but let the spirit lead the flesh because nago turageze igihe cyuko uyu mubiri bawutwambura kandi uyu mubiri urababara urafeelinga nyine different things which now takes me to the next question ni gute noneho bino bintu twabibalancinga in a healthy way mu yandi magambo ni gute izo feelings tutazisuppressinga ngo tuziryamishe twumve ko zidahari niba ntangiye kumva hari igihe umuntu atangira kumva tuvuge nk'urugero niba nagiye mu mbeho ndi bwumve ntangiye gukorora ndi bwumve ntangiye kugira akagrip that's how I'm feeling ariko ari nk'igihe umuntu ahita atokesha satani aranteshya kambyirukane you know that thing in Christians right so how can these two things coexist and be balanced byose biri healthy That's a good one kuko ni ikintu kigoye cyane ni ikintu kigoye ntago ari ikintu nanjye ntakubeshye ndacyari kugikoraho kuko surtout nk'abakobwa turi very emotional so usanga nyine hari igihe dukurikiye cyane ama feelings yacu ama emotions yacu ukumva rwose uyu munsi wapi nta mbaraga ntaki noneho hari n'igihe uca hari n'igihe mu by'ukuri nta n'icyo uba wabaye ariko ukumva ibintu byose urabyanze ariko I feel like kugira ngo bibe okay nge on my personal side I feel like kugira ngo mbashe kubigenderamo neza koko nk'umukristo kandi ntirengagije feelings zanjye ko nazo zirahari nazo ziba zihari and they matter yes so ikintu nkora nuko buriya when you know the truth hari n'igihe feelings zawe ziba ubutakiri kuzigenderaho cyane sinzi uko nari gusobanura en fait hari n'igihe nk'ubu ngubu wenda ngiye nko ku kibazo cyo kumva yuko am I really saved uri kubyumva hari abantu bashobora kwibaza icyo kibazo akavuga ati sha wasanga wenda nizera ariko wenda I'm not even saved wenda ari ibintu nyine numva gutyo gusa ariko being saved comes by having faith kubyumva so nibaza ko kugira ngo bibe balanced in a good way yes your feelings zirahari en fait zitakinge yuko en fait zifate nkaho ziri aho ngaho kandi unazifata unazirebe uzafronte kubyumva uzafronte umenye ibi bintu bimeze gutya na gutya ariko say what can I do to manifest the faith more than the feelings yes No, it does make sense and bihuranye n'ijambo riri muri Romans 8:8 ravuga ngo those who live according to the flesh cannot please God ngushaka kuvuga ati flesh iradushuka iratuyobya right nubwo bihari nubwo biri true nta hantu the Bible itubwira ngo mugendere kuri feelings no so dukomeje kwenda kuri feelings not only are we not pleasing God sometimes natwe ntago twi pleasing right because niba umubiri ukubwiye ati uyu munsi I don't feel good
senses zawe ntago ziri feeling good nujya kuvugisha abantu ushobora kutabavugisha neza so nawe ubwawe uri kwirakaza uri kwikorera nabi uri kwigirira nabi so ikindi kintu when it comes to feelings just like we said they matter they are there but ikintu about feelings nuko birashoboka kuzisimbuza ikindi kintu if you feel bad it's possible that you can do something that makes you feel good right so nukuvuga ngo mu yandi magambo ntuzirengagize ariko gira ikintu uzikora about it do something about your feelings if you feel tired rest right so there's always like a solution to feelings and then ikindi kintu nagiraga ngo naho tuganireho urabona utarajya handi icyo kintu uvuze kinyibukije sinzi wenda nimba ari njye nyine ariko hari nk'igihe ku cyumweru mbyuka numva ntashaka kujya gusenga numva nabyo nshaka pe kandi wenda icyo cyumweru akaba ari icyumweru tugomba gufata tugomba kugira holy communion ariko nkumva wapi nta mbaraga kandi rwose ntazo mfite so nk'icyo gihe nibaza ko as you just said haba hari uko byagenda kose nimba numva nyine mfite ubunebwe jya muri douche ukarabe urahita wongera wumva akaexpliquage ugira iki ujye gusenga hari igihe twibuza amahirwe kubera ibintu just turi kumva muri twebwe kuko nimba nzi ko kujya gusenga ijambo ry'Imana atubwira ngo aho babiri cyangwa batatu bateraniye haba hari umwuka w'Imana so nibaza kuki nimba nzi iryo jambo icyo rimbwira kuki nemera ko satani abiriganya kuki nimba nzi icyo Imana imbwira iyo nagiye kuba ndi kumwe n'abandi twiga ijambo ry'Imana kuko nibi turi gukora ibyo byose ntabwo uri biva hano nta kintu twaye nanjye ntabwo ndi biva hano nta kintu ntwaye so uko byagenda kose nubwo yego numvaga ndushye ntashaka kuza ariko se ninkurikiza iby'ijambo rimbwira eswe hari icyo ndi bukuremo so so wow feelings ntagaruka arizo turi gutindaho cyane ahubwo nuko turi kugira ngo abantu bazisobanukirwe kuko akenshi usanga twigishwa faith ariko ntitwigishwe feelings mostly about our emotions why do I feel like this ese ibintu byose niko ngomba again kubitokesha you know so, I'm feeling like this ni izina rya Yesu stani yirukana there are things you feel nkuko twabivuze it's all according to circumstances hari ibintu feeling bitewe n'umubiri wawe feeling bitewe n'igihe ugezemo bitewe n'ahantu uri in different and those biratandukanye birahari ahubwo uburyo ki tuyimanaging you know that's what makes sense and I just want to share like a story of the way I used to be umuntu uri led by feelings you know ndi umuntu kabisa when it comes to emotions ndazumva ndazifeelinga hariko ko nduzumva kabisa ukazumva and I always used to believe they matter which I still do ariko nabikoreraga mu buryo butaribwo and this is what God taught me at least ngewe icyo na sharinga n'abantu so tuvuge nk'urugero in one aspect of my life kubera ko nigeze kugira a certain period of my time nagombaga preaching at least twice in a week right and not only the time zone was different it was also nabikoraga ndimo ndanakora like laptop iraho ku ruhande ndi gukora ndi preaching so ngomba dividing my time between two things sometimes nabaga narushye ninkubwiye mu mubiri wanjye numva ko kabisa I am tired so nkajya imbere y'Imana nkagerageza nko kuba na justifying my feelings nkabwira ati Imana you get it I feel tired my body kabisa is tired my spirit I feel also tired I don't know how I'm going to you know to make this happen cyangwa se nk'ikindi gihe nkayibwira ati Imana I feel like you're not here. So if I feel like you're not here, how am I going to tell other people you're here? Right? Because the whole point of teaching, cyangwa se preaching, is literally kuzana ibyiringiro mu bandi bantu. Ariko sabo bantu ndabazanamo ibyiringiro nanjye ubwanjye ntari feeling at the moment good. And I battled with that for a certain time until Imana imbwiye ati iyi table buri gusetinga ntagari wowe wayisetinze ibyo buri gupreachinga no guteachinga ntagari ibyawe ni ibiryo byanjye you get so, and ikiruta byose I want you to ask yourself do you believe in the things you're preaching right
because if you believe in the things you're preaching, feelings zo uyu munsi you're gonna feel like you want to do it, ejo you're gonna feel like you don't want to do it. What I want you to focus on top of the feelings is what you believe. If you believe in it, then go ahead. Right? So aho ngaho niho nahise understanding niba navuga ati kuvanaho gutandukanya ibintu bibiri. Feelings zikajya ku ruhande na beliefs zikajya ku ruhande. Feelings iyo zitangiye kunshukashuka mitangenda noneho muri ya stock ya belief. Ese ko feelings ziri kumbwira ngo ntago nshoboye muri aka kanya, do I believe ntago nshoboye cyangwa se do I believe ko nshoboye? Iyo nsanze believe ihari no kuvuga ngo ibicoverinze ya feeling idahari. So bigatuma mita bigenderamo nuko nguko nabashije ngiyewe kwigishwa. Yes. Kandi ni ikintu gikomeye kuko hari igihe bitewe n'ibyo bintu uvuze hari ukuntu umuntu yiyemeza gukora nk'ikintu kuko nyine avuga ati wenda ndashaka I want to preach kuko wenda uvuga ngo bizafasha undi muntu, bizafasha mugenzi wanjye, ariko umunsi runaka ukumva biranze. Yes. So ngiye nk'ubushize nanze testimony ho gato, ubushize ngiye it wasn't about preaching, ariko ngewe yari niyemeje kujya gusura umuntu wari urwaye. Yararwaye pe, ariko mu gitondo mbyuka ndushye, yari umunsi wanjye wa off nari mfite. Noneho mbyuka mvuga avase Imana nukuri ndarushyirana no munsi wonyine wa off kuki ntaryama, ubundi se ni wowe Kristo, ubundi ninjye wamupfiriye kuki utagenda ukamukiza kugira ngo ngende nigomwe ibyanjye bitotsi byanjye kugira ngo ngende kumusura. So nibaza ko hari igihe twiyemeza ikintu ntago tugomba kugendera kuri feelings kugira ngo tugifulfilling. So when you say that you're going to do something, just do it kuko uzi ko kiri bufashe wowe na mugenzi wawe, surtout mugenzi wawe, kuko kuri isi ntago ari twe twenyine, ntago tubayeho ku bwacu gusa, tubayeho no ku bw'abandi, gufasha abandi, kuba niba nabyita wenda to help others. Ntago tubayeho kugira ngo ngewe ubwanjye ngira akazi nicara aho ngaho mbeho biraho, mbayeho no kugira ngo nuri utagafite cyangwa se nuri unkeneye ahantu runaka no ku kazi no byo ndi gukora mbashe gufasha uwo muntu. So as a Christian tugomba no kugendera kuri icyo kintu. Ntago nimba wiyemeje ikintu ntureke feelings ngo ziganze wumva ati Imana ndarushye kandi nta kundi nabigenzaho, n'undi ni wowe Yesu, so genda ubyikorere. No, nimba wuvuze kuri bukora ikintu genda ugikore kandi ugikore. Yeah. Wow. Okay, bisaba tumangira like a very quick question for you. Feelings nazo ziri mu bwoko butandukanye. There are some feelings that are very strong. Sometimes itazi guidinga ibintu bitandukanye by'ubuzima bwacu, the decisions we make. Sometimes it can affecting a long term. Nk'urugero anxiety, depression, you know, trauma, you know, those are feelings, right? Ariko ziragenda noneho zikaba ikintu kibyibushye niyo ariko nabyita. So zino strong feelings ni gute nabana nazo nkabasha no kuba muri iyo journey kuko ntago ari ikintu kiri no munsi. Sometimes bitwara urugendo. Ni gute nabasha kuba ndi kubana nazo since ignoring hagira icyo nkora about it, but I still show up as a faithful person cyangwa as a person that has faith. Okay, ibyo ndakubwira uko mbyumva, ariko nawe ndashaka kumbwira uko byumva kuko icyo well, that's a good question, ariko nanone it's vast. Ni ikintu buri muntu wese afite inzira ziye kuko ibikunezeza wowe sibyo ngiye binezeza. Kandi nibaza ko hari igihe iyo uri low, uri down, ikintu cyonyine kigushimisha nicyo gishobora kukuzamura. So ngewe nk'ubu ngize nka depression wenda, ikintu cya mbere najya nkora nuko mu gitondo najya nshyira nk'ahantu dustika ahantu tw'ibintu nshaka kuba byo n'ibyo nizera Imana yavuze kuri ngewe. Icyo kintu ukajya ukivuga mu gitondo, Mana waravuze ngo nzaba uyu n'uyu bimeze gutya na gutya, ndi umukobwa mwiza, ndi umukobwa w'umuhanga, ndi umukobwa. Actually ibyo nigeze no kubikora, ahubwo nigeze kubikora muri secondary. Nigeze kugira igihe kabisa amanota yanjye aba mabi, none ntangira nanjye kwitakariza icyizere, ndavuga ati Mana yanjye, none nigaga yari S4 nigaga mu wa master, none amaster uburyo bakanira. Noneho discipline yanjye none najya hasi kwa kundi nyine ibintu umva nta nicyo bikubwiye, nta utanabyitayeho. Ariko icyo gihe nakoze mu gitondo every morning narabyuka nkavuga ati umva ndi umukobwa w'Imana mwiza w'umunyabwenge, so kwiyaturiraho amagambo nabyo biduhereza a certain confidence. Ibyo ngiye ni ku giti cyanjye. Kandi ikindi no kumenya ikintu we kikunezeza. Ni igiki kikunezeza, ni igiki wumva uri passionate about. Kuko ngiye nk'ubu ngubu I love reading. So iyo numvishe nta kindi kintu numva nshaka gukora, ndafata nkasoma. Kandi ukumva ko misengarura energy, misema n'imbaraga zo kuba najya guteka, zo kuba najya gukora ibindi bintu. So buriya kwimenya nabyo ni byiza kuko bituma feelings zawe
ubasha no kuzikontrola. Yes. Kuko ushobora kumva ngo wenda mfite ibitotsi ntabwo nshaka kujya kwiga ariko no ndabizi ko kwiga ari byo bizamfasha kugira iki kubona diplome yanjye. So rimwe na rimwe kwimenya aho tugwa weakness zacu bituma feelings tuzijya hejuru en fait tukagendera kuri kubyo tukakwiye kugenderaho kurusha feelings. Sinzi nimba uri kubyumva. Kuko iyo umaze kumenya iyo umaze kugira faith, iyo umaze kugira ikintu wizereramo runaka nk'ubu wowe wizera Yesu, iyo umaze kwizera Yesu niyo byagenda gute niyo wabyuka mu gitondo akubwira ati Yesu ntiyabayeho, ati uswa ari ibitabo bandika, hari n'umuntu uza akakomeza akubwira ati biriya bintu waramubonye arihe munyereke. So hari igihe ibintu nk'ibyo bivuga nk'iyo umaze kumenya icyo wizereramo, hari igihe ibintu nk'ibyo nta kintu nta nubwo bigushakinga. Nothing, like literally I know the truth. So kukisenja kujya no muri izo feelings zanjye ngo nguswa muntu byo bizashobora kuba ari byo, siko Yesu ashobora kuba atabaho koko. So sinzi uko ubyumva kuko ibyo ni njyewe perspective yanjye y'ukuntu niyize, ariko se ubyumva gute? So ikintu duhujijeho mu kanya nandi kuvuga about feelings, it's possible to do something about your feelings. Kandi nawe nibyo ushimangiza uvuga ati feelings nshobora bitewe n'ikigukorera. Niba let's say kusoma biranshimisha bituma ngarura back my mood, niba gusohoka biranshimisha bituma nongera nkagarura agatege, it's possible. Ikintu nshaka maybe kongeraho gitandukanye nuko feelings zirahari, right? Twabivuze. So let's say wenda nko gusubiza cya kibazo twari tumaze kuvugaho when it comes to strong feelings, right? Niba ndi umukristo ntabwo bivuze ngo I'm not allowed to feel anxious. Uri kumva? Ntabwo bivuze ngo I'm never going to be depressed. Uri kumva? Ntabwo bivuze ngo I'm immune to this other different things, mood swings, feeling this type of way, umubiri wanjye uri kumva uri weak. You're not immune to that as a Christian. What you are is you have a word against it. You have power against that. So muri uko kugira ikintu ukora about the feelings, you can do it ariko still uri kugendera no muri bwa buzima uri faithful, ubwuzuye faith. Nk'urugero, if you feel depressed cyangwa se if you feel anxious, birashoboka yuko you can seek help. You can go to a doctor, you can go to therapy. Ntabwo bikuvanaho kuri umukristo. Meanwhile uri preaching. Meanwhile uri singing. Icyo bishatse kuvuga ntabwo uri indyarya. Iyo uri hari imbere ya church uri muri singing ntabwo bishatse kuvuga ngo uri indyarya. Oh my God, I'm portraying my life is perfect. Ariko behind doors njya muri therapy. No. Ikintu bishatse kuvuga ni I am very responsible and conscious of what's happening in my life, that I don't want it to consume me. Mwandi magambo kugira ngo izi feelings zitagira ikintu zaffectinga kugakiza kanye no kuri faith yanjye nibyo ndi kugaburira itorero. Let me do something about it. Let me go seek help. Let me go read. Mood yanjye garure. So feelings ntituzirengagize ariko tugira ikintu tuzikoraho kugira ngo zitangiza ubuzima bwacu bw'agakiza cyane. And it's okay to have feelings as a Christian, ntabwo Imana izikuraho, right? Izikuraho kandi n'ubundi nkuko Bible bivuga byose turabyemerewe. Byose deja tubanze kuri ako ngaho byose turabyemerewe. So Imana nimba yarazanye abadoktor, nimba yarazanye abatherapist, nibaza ko ndabyemerewe. Uri kubyumva? Ntabwo biri bukure ko ndi umukristo, ntabwo biri buzana icyaha kuri njyewe. So ndabyemerewe kujyayo. Noneho kugira ngo ndabona atagira ngo nibanze kuri ako ngako gusa, ariko byose ko bidufitiye akamaro. Ahubwo ibyo bifitiye akamaro, bifitiye akamaro health yanjye, bifitiye akamaro ubuzima bwanjye. Kuko nimba depressed se bikananira kuvaho ndi, alors que nshobora kugenda, I can go to seek help. Exactly. Kuki ntabikoresha kuko mbyemerewe kandi nta nubwo biri bunjyane mu cyaha, kuki ntabikoresha. So hari ukuntu abantu nyine utuntu twese twadushyize mu box. Nguriya nimba agiye kurata, Sharia nago yizera Imana. Ati simana yibimumariye iki? Imana yanjye imariye iki? Imana ntago ikora yonyine, ikoresha abantu. So kugira ngo ikoreshe umuntu nuko nemera yuko nkeneye ubufasha. So that's true. So basically, to summarize that, it's feelings are always going to be there. Just ntuzirengagize, do something about it. Hanyuma, also be present in your faith. Both are present, both are alive. Right? So allow me to ask you a question. Ese kwambaje cyane nje nago nakubaza. You can go ahead. Nje I'd like to ask you a testimony. Okay.
ngira igihe wigeze gufiringa low, like very low, n'uburyo wabisohotsemo ugendeye kuri feelings and faith. Yes. Okay, so trying to find a very relatable testimony, but let's say nk'urugero, actually yambonye urugero rwiza. ntaha mvuze ati mfashe icyemezo cyo gutaha burundu. Naraje ngira ibihe byo kumva ntaza hondi, you know, in terms of did I make the right choice? What am I gonna do? Was it the right, you know, decision to make? Nyine numva mfilinze nkaho somehow like maybe I failed. Cyangwa se maybe I'm failing, right? Ariko mu kwizera kwanjye sibyo nizeraga. Right? So hariho ako ga fight ka between feelings versus faith. Feeling yari iri kureba circumstances. Ntabwo uratangira gukora ibyo ugomba gukora. Why would you do that? Ni kutwakima amahirwe ibintu nk'ibyo. Ariko najya muri belief, ngasanga muri belief byandi nakubwiraga muri stock yanjye harimo uri bukisezano ry'Imana. Uri impamvu urahangaha. So it was like a constant battle between literally two voices, right? Faith iri kuvuga nantuza na feelings zikavuga. And what happened eventually ni bya bindi wari uri muravuga iyo stock nyine ya faith wayipakiye koko. Ijambo. What does God say about me? Yes. What does God say about this situation? Right? No kuvuga ngo stock ibiri plenty, right? Feelings wike ko ziri circumstantial. So ntabwo ya stock mu byukuri yuzuye cyane. Ikintu cyo ine kiyujuje ni in the moment kuko ibintu iri kureba. So eventually ya stock yanjye ya faith yaje gusumba stock yanjye ya feelings. Kuko faith yakomezaga inyibutsa, this is what God said about you. This is where God is leading you to. Imana ivuga ko izi byo yibwira kugira si bibi ahubwo ni byiza. So ibyo bintu bikomeza bimpushinga to the point actually I start now acting according to faith, not according to feelings. So, nice. Very nice. But then I feel like, yeah, my question is almost similar as the one you asked, but a little bit detailed. I wanted to ask you if you feel like unforgiven. Sometimes nungo turi kuvuga zino feelings, turi kuvuga worldly feelings, but sometimes noneho ziba spiritual feelings. You feel unforgiven by God. You feel you're not seen by God. You know, you feel like God is far away from you. How do you deal with that? What reassures you? Okay, icyo kibazo narakibajije ubushize kuko hari ukuntu in this journey hari ukuntu nyine wicara ukibaza ukavuga se ubundi ibintu byose nakoze ugasubira inyuma, kandi koko dusubira inyuma buri muntu wese. Nibaza ko hari igihe usubira inyuma ukavuga ati nakiriya mana yanjye ntabwo yambabarira uko byagenda kose ikiri ibyo byose hari nk'ahantu ikibitse tu. Ariko just because I feel like I'm not forgiven, it doesn't mean that it's the truth. Yeah. Kuko the word of God says, ntago nshaka kugikotinga ni ikintu, kuko icyo ni ikintu gikomeye cyane. Yes. Niyo en fait nibaza ko ariyo base ya Christianity actually. Kuko iyo wumva utari forgiven nta mahoro biguha. Wumva nta mahoro ufite, wumva hari ikintu uhora wikanga, ugenda uvuga ati mana nyono cya kintu nakoze ejo bizagenda gutya. So muri Romans 8:1 haravuga ngo there is no condemnation for those who are in Christ. Amen. No. Literally nagari kuvuga ati there are some there is no. Noneho no muri 1 Corinthians yo narayikotinze muri 1 Corinthians ntabeshaho gato. It's okay. Yes, muri 1 Corinthians haranditse ngo si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses sont devenues nouvelles. So the past is in the past. Ntabwo bishatse kuvuga ko nyine tubyibagirwa tukagira iki, kuko when you know your past uramenya urategura your future and your present. Ukamenya aho utagomba kugwa n'ibyo ugomba kwirinda. Ariko ntago en fait ari cyo kintu kigomba kuba, ntago your past ari cyo kintu kigomba kuganza muri wowe. So yes, sometimes I feel unforgiven. Numva kabisa ngavuga ati mana yanjye nyine kirasinzi ko bakimbabariye, ariko I know I have faith and I'm convinced. Kuko when you're convinced it changes everything. Yes. Conviction ni ikintu
ni ikintu ngiye nubaha cyane. When I'm convinced of doing something mba nzi ko nyine ari icyo ngicyo. So when you're convinced that you are forgiven, your feelings doesn't matter. You can't make the difference between your feelings and the truth because you already know the truth. Ntago nyine en fait you are forgiven. Ndabizi ko I'm forgiven. Ntago niyo when I feel I'm unforgiven ntanubwo mbyitaho nyine ntanubwo ari ikintu ngenderaho ntanubwo njya mbyibuka. Literally igihe mperuka kubyibaza yari igihe nkikizwa juste après ariko kuva nakizwa ntago ndongera kubitekerezaho. Yes bishobora kubaho nejo mitondo nshobora kubitekereza ariko it's not the truth. Yes. So do you ever feel like God's presence is not just there? Do you ever have that feeling? So Abakristo hari ukuntu turi urabona kumwe iyo tugiye gusenga atisha uyu munsi umwuka w'Imana wari uhari atisha no munsi presence y'Imana yari hari ariko mu by'ukuri ntago buri munsi ariko ngomba kubivuga yuko ariko bigomba kuba ariko bimeze kuba nayivuze ntago ariko bigomba kuba bimeze. Turabizi ko aho babiri cyangwa batatu bateraniye Imana ibiri kumwe nabo. Turabizi ko presence y'Imana turabizi ko tugendana nayo kuko hari n'abantu nk'iyo tugiye gusenga hari ibintu bishye nigeze kwibazaho iyo tugiye gusenga turavuga ati mwami Yesu ati nongeye kugaruka imbere yawe wari uri hese right wari uri niba utaruri imbere yanjye kuko hari ukuntu en fait kugendana n'Imana ni gutyo ni ukuvuga ngo Imana ihorana natwe n'ubu ngubu twicaye aha ngaha irahari uri kubyumva. So nimba ngiye ni nacyo kintu kizanadufasha actually mu kugwa mu gukora icyaha. Iyo uzi kuri kumwe n'Imana hari ikintu ujya ukavuga ati Imana yanjye uri kundeba ati uri kubyumva. So presence y'Imana duhorana nayo uri kubyumva tugendana nayo buri munsi. So kuba numva ko kuba nagiye gusenga wenda nkaba numvishe nta shekinze navuze mu ndimi cyane ngo mvuge iki ntago bishatse kuvuga ko presence y'Imana itari ihari. Kuko presence y'Imana ushobora no kugenda ahantu wenyine ukamedita ugate just take your time ukabura ahantu hari tranquille ufite amazi utuje kandi iyo nayo ushobora kuba muri presence y'Imana. So ntitukajye shyiraho ama titles ku bintu ngo presence y'Imana no kuvuga ngo umuntu waje guhanura ngo umuntu ngo wavuze cyane ngo umuntu wabwirije cyane. Presence y'Imana ni ikintu kiri eternal kandi gihorana natwe buri munsi. So ntanubwo nkibyibaza actually siko presence y'Imana sinkibyibaza. Surumva byagendanye no gusobanukirwa. Yes, you know the truth and the truth will set you free. Right. So it has set me free. Ntago nyibaza presence y'Imana nabizi ko ngendana nayo. Nubwo hari igihe yes I fall short ariko hari n'igihe mitande Imana siko wandebaga koko. Iko byumva. So kugendana n'Imana presence y'Imana ni ibintu bigendana natwe. Ariko nanjye ngufite ikibazo. Unless you want to add something on that. No, what I wanted to add on is honestly highlight what you just said. It's simply kugendana n'Imana cyane bituma ugenda nyine umenya ukuri kwibiriho reality, right? What's actually true nkuko rumaze kwivuga. And once you know what's true, it sets you free from the lies, right? And one thing I want to say is the devil came, one of the things he came to do, steal, kill, destroy. So ibyo bintu byose uko ari bitatu ni ibintu Satani akoreshereza muri surroundings zacu uri kumva. So no kuvuga ngo no muri cya kintu twizera cyangwa se tuzi kiri muri Bible nko muri story ya Job, Satani ari able kugusaba aga tormenting cyangwa se aga trying your physical body cyangwa se the external part ariko ntagabasha kugera ku bugingo bwacu. Ubugingo bwacu nibwo burinze cyangwa se nibwo butunze faith yacu, right? Faith yacu iri grounded, iri rooted muri twebwe mu bugingo bwacu, right? Ariko feelings izo just like we said ziri kuri circumstances. So Satani ni naho hantu afite platform ikomeye. Kuza akakumvisha ko you feel bad, you don't feel good, you don't feel pretty, you don't feel worthy, you don't feel forgiven. So nk'Abakristo aho cyane cyane yashaka kudestroyinga relationship yacu n'Imana niho hantu hambere aza muri feelings, through feelings utanya nyine gufeeling ibyo wari uri kuvuga, feeling unforgiven, feeling far from God, feeling the presence of God is not there, but it's actually lies. And lies ikintu kizisimbura cyangwa kizibatolinga ni truth. Where do we get the truth? From the word of God. So we need to be grounded in the word of God kugira ngo your truth ikomeze ituvuganire whenever lies come in. Very nice. Actually icyo kintu uvuze ni ikintu kijya kinkoraho cyane kuko
buriya knowing the truth biratugora cyane. Yeah. Biratugora cyane. Hari n'abantu just badakunda kumva ukuri. Kumubwira ukuri bo muhemukiye cyane. Kuko yumva ko abagomba gukurikiza ibyo umutima we umubwira. Umutima wanjye urambwira gutya ndikumva ngiye ari gutya bigomba kumera. So niho nimise nashaka kubaza, should we always follow our hearts? Our hearts are very deceiving, right? Umutima yacu uri very deceiving, kandi ikindi kintu umaze gusobanukirwa no ku mutima urapikinga. If you guys know magnet, right? Magnet ahantu iyo ushyize ahantu cyangwa sumako twakunda kwita iyo ugashyize ahantu kabisa karafata ibintu bitandukanye kandi donc hari n'ahantu kadafata, right? Kandi kagakwiye kuba gafata ariko kakanga kuhafata, gafata nyine ibyo gashaka n'ibyo kadashaka. So it's the same thing with umutima wacu. Ni nayo mpamvu ijambo ry'Imana tubwiye ngo guard your heart. Ikomeza ibidusubiramo kuko umutima ugomba kurindwa. Iyo utarinzwe ufata iki ugafata uratoragura, right? So ntago tugomba kugendera ku mutima wacu, ahubwo tugomba kugendera ku mutima wa Kristo uri muri twebwe. Kuko umutima wa Kristo ufite ibindi utekereza, ufite ibyo ubona ari byiza, ufite ibyo ubona bikukwiriye, right? So don't be guarded by your heart. Every time your heart tells you to do something, also double check in the spirit. Is it what also the spirit is telling me? If you don't do a double check, uri muri zone. Nikakano ka like wakunze kubera iki? Ushobora kuba wakunze kubera amarangamutima, ariko mu by'ukuri it's the wrong place, wrong time, wrong people, wrong thing to do. So as much as our hearts sometimes tuyizera, tukanengera ko umutima wongere kumbwira ari ikintu twitiranya consciousness n'amarangamutima. Ari igihe tubyitiranya, right? Tukumva ko ku mutima wongere kumbwira ko ahantu ntagomba kuba mpari. Ukabyitiranya na umutima wanje yacu uri kumbwira ko ahantu ngomba kuba mpari, right? So it's just again kugira ngo iyo confusion iveho, ni hahandi ugomba kujya ku double checking with the spirit. Holy Spirit, by the way, this is why we're given the Holy Spirit as a helper. Kugira ngo ibitunaniye, he comes in, he pitches in. Yeah, he's a helper. Yes, he's a helper. So niba ikintu gitangiye kunkonfusinga, aho kugira ngo nkore the wrong decision, Holy Spirit, what do you think about this? This is what my heart is thinking, but what do you think about it? And then when you're willing to be helped, believe me, help is there. Yeah. Kandi ngiye ikintu kabisa, kuko buriya nibaza ko na Holy Spirit ntanakubwira n'ikintu utasomye, ntanakubwira n'ikintu utazi. Ni nko kuvuga ati ngiye no kuvuga ati ngiye muri examen ku ishuri, ariko ndabizi ko mwuka ari bumbwire ibyanditse mu ikaye. Uremenya gute si ibyanditse mu ikaye? Arabikubwira ate gute si ibyanditse mu ikaye utabisomye? Ariko par contre ushobora gusoma, ushobora no kutabyitaho cyane ariko wabisomye, ariko wagera muri exam cya kibazo kakwibutsa na byandi utari witayeho, ariko ikabikwibutsa neza kubera iki, because he's there as a helper. So knowing the word of God nicyo kintu ubundi umva umuntu yakwiye gushyira hejuru akavuga ati Holy Spirit azaza kumfasha, ariko nanjye il faut que ngaburira spirit yanjye, kuko ni gutyo tuyigaburira gute? Tuyigaburira kumenya ijambo, tuyigaburira mu gusoma ijambo, tuyigaburira mu kumenya icyo Imana ituvugaho. Kuko ni en fait, the more you feed something, the more it grows. The less you feed something, the less kitanataka kikabura. Exactly. Kiragwingira. So I feel like tugomba no kufeedinga spirit yacu. Tukayifeedinga dukurikije ijambo ry'Imana. Kandi ntibinatuze no kuba twajya yego mwisi tukiga, tugasoma ibitabo, kuko ntago bivuze ngo usome Bible gusa. So you have buriya mu buzima ujye umenya amakuru. Kumenya amakuru ni ikintu gikomeye cyane, ikintu kizagufasha kubaho. So ikizagufasha kubaho no muri ayo makuru yo hanze, ifo ko ubuzi icyo Imana ibivugaho, ifo ko ubuzi icyo Imana ivuga muri mu buzima bwa buri munsi, kuko nta kintu gishyashya kizaza muri iyi si. Ibintu byose byabayeho. So kugira ngo rero ubashe kubyitwaramo neza, what does the word of God say? Kandi ikindi n'ama testimony y'abantu barabivugaho iki, abantu byagenze gutya na gutya. Naga abantu mushobora kubaho mu buzima bumwe, ariko icya mugenzi wawe gishobora kugufasha kwitwara mu byo uri gucamo. So yes, basically what you're going through, somebody else already went through it, right? Wow. Under the sun, nothing is, new. So I think this is where we come to the agreement of every time ikintu kikubayeho, think of, is it this what I believe, or is it what I feel?
right? So bizadufasha mu buzima again nkuko umaze kubivuga, information, kumenya ese ni ibintu ndi gufilinga mu kanya gato ejo bizaba byarangiye cyangwa actually niko mbyizera, niko byemera, niko mbyemera. Nusanga ari iby'akahe gatoya wibwiye ati tuza ariko ko turi bubane ejo bigahinduka, bana nabyo ariko bizi ko biri temporary, and our bodies cyangwa se imibiri yacu nkuko ijambo ry'Imana rivuga ngo ni insengero za Mwuka Wera, uko ari insengero, uko ari urusengero rwa Mwuka Wera. Mwuka Wera azana icyazana kwizera, hagazana amarangamutima. So umubiri wawe rero nawo ntago ari host wa feelings ngo zizahoreho. You're not always going to feel the same way, and if that feeling stays for a very long time, then seek help. No ko hari ikibazo kuko ubundi feelings ntago zijya ziguma muri twebwe igihe cyose. You're not always going to feel tired, you're not always going to feel hungry, you're not always going to feel good, you're not always ibyiza n'ibibi nta na kimwe uzafeelinga good nako for the longest time. So iyo utangiye kumva ko byatinze tushyiraho aga question mark, right? So it's not a question, but it's more so like turi gusoza ikiganiro cyacu. I just want you to talk to somebody. Could be a child, could be a girl, a boy, a mom, a father, whoever it is uzakireba kino kiganiro, what they're currently going through, what they're currently feeling. What do you have to tell them? Well, first of all, know the word of God. Kuko nicyo kintu ngiye kijya kimfasha. Ngiye iyo ndi kuvuga ibintu ngiye mvuga ibintu ngiye byagiye bimfasha mu buzima bwanjye. So ngiye knowing the word of God byatumye nsimbuka ibintu byinshi cyane. Byinshi kabisa mbona ari nk'icyobo. Mon Dieu, nkahita nibuka icyo Imana ivuga. Bagatereka reka nirukanye. So ugasanga bikurinze ibintu byinshi. Ariko nanone, as we said, feelings are real. Nimba wumva umeze nabi, seek help. Kuko nibaza ko ayo mashuri kuba barayize iki abaganga kuba bariho ntago ari uko bagomba kubaho gutyo gusa nk'umutako. So I feel like ntago uzaba judged kandi ntihanagira no kujudginga. Forgive them, they don't know. Forgive them literally. So nibaza ko seek help, know the word of God, kandi nawe wiyizere. Buriya kwizera ni ikintu gikomeye cyane. Kwizera bituma hari n'ibintu hari swat abantu na Satani atanakumenyera. Iyo wiyizeye, iyo wiretse ko yuko wiyizi uzuriwe, hari n'ibintu rwose bitanagutinyuka. Ariko niyo bigutinyutse, seek help and pray about it. Kuko Imana irumva. Ntago icyo nizereramo nizera ko Imana yumva gusenga niyo kabara akantu gato. Niba ari juste Imana nukuri ndarize basi imbere yawe ndeba gutya, nabyo byose irabyumva. Nizera ko Imana aho turi hose ibyo ducamo byose irabyumva kuko Yesu yaje kuba mu isi no kugira ngo actually inatubwira ati dore nanjye nabibayemo. So nuza kumbwira ikintu ndacyumva kuko nanjye nakibayemo. So talk to God. Mubwira ibikuri ku mutima. Ntitukajye dufata isengesho nk'ikintu kiri ntago ari rituel, ntago ari ikintu ndabyutse mu gitondo ndavuze ati Imana urakoze undi umunsi nkahita ngenda. Take time and okay, buri munsi ushobora kutabona umwanya ariko nimba ufashe be intentional. Actually ejo bundi ubushize twabivuzeho. So be intentional, uvuga ati ngiye gukora iki kintu, ngiye kujya imbere y'Imana nsuka umutima wanjye. Irabizi ibyo ucamo ariko nanone kubivuga ni byiza ko binakuruhura umutima kandi bigatuma inakubwiye icyo ukora ubyumva byihuse kurusha kugenda just ukora aho ngaho utanavuze. So speak to God, talk to God. He knows, he hears and he answers prayers. Talk to God and talk to the people he placed in your life. Right. So to the audience, wow, we just want to let you know Christianity does not silence emotions. It puts them in the right place, right? So thank you so much. Thank you for this useful, impactful navugango topic. So right now tugiye kujya in just another segment, right? Yo kukubaza vibe for Christ. Right, in Christ we vibe, right? So ikibazo ngufitiye ni nguhaye amahirwe, you know, yo kubwira abantu batatu I love you right now on the podcast. Who are you? Batatu. Who are you dedicating that statement to? Okay, deja uwambere ni abantu batatu. Yeah. Well, my mom, my dad, and
and my sister, my small sister. Yeah. Kuri abo bantu batatu, Naida loves you. And then akandi ka question ka kabiri. Muri aka kanya uba ugize amahirwe Imana ikakubwira ati I want to give you one specific gift. You know, what would you ask for? Kamanze nitegure kuko aho ngaho ntawamenya wasanga ntawamenya wasibikora cyane rwose. Okay, nk'ubu se ni iki nasaba? Okay, yes. Actually nasaba kumenya ariko neza ntashidikanya. Ntashidikanya. Not 1 second. Calling yanjye. Oh yeah. Yes. Kuko buriya iyo uzi calling yawe nibyo bintu bya mbere biryoha. Yeah, kuko hari ukuntu umuntu avuga ati wenda kuko ndi talented muri ibi ngibi wenda wasanga ari Imana yampamagariye, so ugasanga nyine utrayinze ibintu byinshi, ariko knowing that you have a certain calling. Oh my God. Yeah, that's one thing that I want to know. Imana ahubwo ibyumve. Amen. Yeah. But let me challenge you actually on that question. Kandi challenging n'abandi bose bari kutwumva. Because I know when you become a Christian, most of us umva nicyo kintu cyambere utangira kuvuga, oh my God, what's my calling? Mana ni heyo shaka, am I in the right place? Ugakomeza nyine wa confused about it. But what's the beauty of life if you know everything that's going to happen to you? So mu yandi magambo nzi ngo uyu munsi ndabyuka ndi bubonane n'uyu muntu arambwira ibi, arakora ibi, arajyaha, bari buntuke cyangwa se bari bumbwire neza, bari bumpromoting. I feel like there is beauty in the unknown, right? And part of us, ubwo naga example ngo part of us believing in God is also a bigger picture of what we don't know, that we actually live to God, right? So no muri uko kumenya umuhamagaro nibwira yuko Imana ikwereka as long as you're willing to honestly listen, Imana ikwereka ibikwiriye. For right now umuhamagaro wawe may be sitting in that chair, sharing with the audience. As long as you're fulfilling that, the next day God is going to give you another assignment. You're right. Kandi c'est vrai que icyo kintu ni défaut niziho nge nkunda gukontrola ibintu byose. Kumenya tu. Yeah. Kumva ko muri situation y'utuntu twose manza mana yanjye biriya se mba numva no ku kazi wambwira details mba numva utuntu twose nyashaka kudukontrola. Niba na friendship zanye nicyo kintu abanziho. Nkunda ko nimba tugiye ahantu utuntu twose ndadukontrola akantu kamere gutya na gutya nyine ntago nkunda kutamenya ibiri bumbeho. Kandi des fois c'est vrai que il faut lâcher prise. En fait, il faut kumenya ko Imana irahari kandi nibaza ko umugambi ifitiye nagaruko ngwa nagaruko nseba nagaruko mera nabi ndwara. Non, c'est vrai que rimwe na rimwe tujye tureka Imana idukoreshe. Imana idukoreremo idukoreshe aho wisanze uwo munsi nyine ubwo niho Imana ishaka gukorera. Nimba ishaka Imana nkorera ngaho ubwo nyine naho ngaho. Nimba ejo ishaka ko nzajya kuririmba imbere nubwo nzi ko ntajwiriza mfite ariko ubwo nyine izabinshoboza muri icyo gihe. So nibaza ko icyo ahubwo ni ikintu ngomba, that's a challenge, ni ikintu ngomba gukora. It's a challenge. Nuko ni ikintu ngomba gukoraho nkalasha prise nkumva ko nta bintu byose ngomba kubikontrola. Yeah. Yes. So I just have 2 other questions for you. Kandiga question is, what's your annoying behavior? Something people tell you, something you know about yourself? Kara annoying kabisa. Kara annoying. We si byose ni gukontrola. Okay. Yeah, and it's so annoying. Ubu nshaka kwikubwira gutya ntubibone. Ariko nje akantu kose mashaka gukontrola. Kose ariko every detail. Kandi it's very annoying. Ntabwo ibintu byose umuntu yabaho abikontrola. Actually bituma n'umuntu atagira amahoro. Kumva ko ari kumwe nanjye ubwo akantu kose ndabona akarebye wambaye urukweto hari akantu k'umukara gakureho. So yeah. Last question. If you wanted to know something about me, what would you want to know? About you? Yeah. I have a list. Ahubwo mbwira nyisohore. Be easy on me. Okay, one thing. Free pass. Okay, katugweze bibiri. We're being gracious. Okay, bibiri. Okay. Nice. Ichambere. Okay, what are you working on currently? Currently, actually, nice question. So I want to start becoming a full-time Christian content creator. So I'm working on that. Kuba consistent.
to put myself out there and keep branding nyine as a Christian content creator. Nice. Yeah. Very nice. Okay. Nanjye kukubaza ibindi ariko nsanze. Wanyemereye ikindi cya kabiri. Okay, the next one. Yes. Harya wambwiye ko wabaga hehe? Canada. Ni igiki? What's the difference y'umuntu y'uburyo wabaga muri Canada n'ubu ngubu ni iki cyakugoye wenda ushobora kuba ukiri kurwana nabyo cyangwa se wenda wamaze gukira nimba ariko nabyita ni igiki wabwira nk'umuntu swat ari bwa cyiza avuye wenda Canada cyangwa se n'ahandi hose uzi wenda waciyemo nawe gishobora kumufasha? Yeah. Okay, kamvuge in general, in terms of umuntu ushaka relocating back to their home country. So however relatable that is, whether you're coming back to Rwanda cyangwa se coming back to any other country that's your home country, right? Relocation iragora cyane cyane when it comes to adulthood. You think about so many things. Am I making the right choices? Is it the right time? Even bitandukanye. Sometimes you are really comfortable where you were, right? Nayo maze kugira muri situation, I'm very comfortable, maze kwiga mfite akazi keza, I was comfortable, right? So kwita ukora ikintu navuga ngo kiri out of your comfortable zone, you're back. It's not like ntago nari menyere, but again naherukaga Bruno ukiri umwana, you know, now ngarutse nka Bruno uri mu adult. Abantu bareba like, what are you doing, what are you up to, where are you do? So it kind of pressured me at first, but ikintu cyaje kunkorera icyambere cyandi nabwiye ntukajya ahantu udafite isezerano ry'Imana. Yeah. You know, ibyo rwose byo noneho n'indi case. Umuntu ugenda nta sezerano ry'Imana arono byana troubling mfite isezerano, right? So ufite isezerano kuko ako kisezerano niko ko yine kajyaga kamvugira nkajya nibuka okay, God told me this, let's do this, right? So nukagenda ahantu udafite isezerano ry'Imana. Ikindi cya kabiri, don't be shy. If you're going to be an adult, ikintu adulthood ntago nyimazemo igihe kinini ariko imyaka nyimazemo. Ikintu imaze kunyigisha ni go for it. Don't care about the words, don't care about the pressure, don't care about who's supporting, who's not supporting. Just market yourself. Nice. You don't know where your opportunities are. Nice. As long as you're doing something in the right way, nta manyanga birimo, do it. Kabisa ntushying away from being yourself, doing what you know how to do best. Icyo ni cya kabiri. Icya gatatu, seek help if you need to. Seek help. Ntuzumve ngo ibintu byose nzabifiguring out. Umva baza babe annoyed by you asking ariko baza. So seek help. Go with with God's promise cyangwa se calling upon your life. And then a third, market yourself. That's it. Nice. Oh, very nice. Anyways, today was very impactful. Yeah. Thanks to Naida. And thanks to you too. Yeah. A beautiful lady. Imana iguhe umugisha mwinshi cyane. Turashimira cyane abakurikiye iki kiganiro. Keep remembering to subscribe, share, like, comment, and if you have any suggestions of what we can do better, please remind us. Mwibuke, muhore mwibuka kandi nanone yuko Christianity does not take away, cyangwa se does not consume emotions, ahubwo it puts them in the right place. God bless you. See you next time.